Ubu ngubu yamavuga ngo za mbaraga zose, uriya mukozi w'Imana ubu karakora ibitangaza, yagira gutya amaboko, yasengera gutya impumyi n'ibimuga bigata imbago. Aba ni abagabo bapfukamye, baja ku karago, barasenga Imana. Muvuge ngo amen. Haleluya! Ariko ndafashijwe, eh? Ni ukubanza yaranditse mu gitabo cyiwe, aravuga ngo mbere y'uko ukora ibitangaza, ngo wenyine uza ubanza kwigirira confiance, icyizere kikakuremamo. Waza utegeka gusa aba Eliya, umuriro nuve mu ijuru ufata izi ngabo. Iyi nugire gute, nugire gute. Ha, iyo usitse muri urwo rwego uza utegeka, ubu uba waritse urubu uri umuriro kuza nabii wa moto. Samweli wa mbere, ibice 11, verset yayo ya kabiri. Samweli wa mbere, igice cya 11 n'umurongo waho wa kabiri. Yego. Haravuga ngo Nahashi Mwamoni Umwamoni arababwira ati: "Niba mwemera ko mbanogora amaso y'iburyo, abagabo bose uko bangana mu mudugudu, tuzasezerana, tugiye gusezerana isezerano ridakuka, bihindure igitutsi bihindura igitutsi mu ku Bisiraheli bose." Amen. Amen. Rangiza iyo phrase, mugani wa gapapa. Gatatu, abakuru b'i Yabesi baramubwira bati: "Ube uturetse iminsi 7, kugira ngo dutume intabaza zigende igihugu cya Isirayeli no mu ngabano zacyo zose, nuko niharamuka habuze uwo dutabaza wo kudutabaza, wo kudutabara, sorry, tuzagusanga, kuko nuko intabaza zijya i Gibeya kwa Sawuli, batekerereza abantu ayo magambo. Abantu bose batera hejuru n'ijwi rirenga, bararira." Amen. Amen. Barikiwe sana. Dushimiye Imana ise Mwami wacu Yesu Kristo iduhaye uyu mugoroba mwiza, tukaba twongeye kuba ahantu. Imana ya Isiraheli yabikoze, ntihabwe icyubahiro. Dushimiye ubuyobozi bwa WADE, staff yose, barangajwe n'imbere umuyobozi Runyambo, na staff yose y'abapasitori n'akamati yose igize itorero, kudutekereza kugira ngo tube aha ngaha dusangire ijambo ry'Imana. By'ukuri twabivuzeho mu gatondo, titubitindaho, ariko ndabashimiye rwose yuko mwadutekereje kugira ngo tubane mu ijambo ry'Imana. Imana yo mu ijuru ibampere umugisha. Kigira kabiri, nanone dushimiye ishyirahamwe ry'aya matorero ya Shalom. Nahabonye ababyeyi benshi bagiye batandukana batureze mu ijambo ry'Imana, batwigishije gusenga. Iby'ukuri nababonye ubumwe n'imbaraga. Kurya rero, bashumba, ciye bugufi ku bwanyu. Imana ibampera umugisha. Haleluya. Iby'ukuri nshimiye Emiya, twarabanye mu Gitoga igihe kirekire. Aha mubona tugeze, hari igihe abantu bavuga abantu barapfuye. Reka muvuge noneho nageze hano ga. Muvuge ngo amen. Uku muhamubona, uku ndi, uku kurya unzi, niwe watumye mbako, niwe watwigishije gusenga, niwe watwigishije ijambo ry'Imana, ibintu byose. Ndabyibuka igihe nza nibuka ibintu byinshi cyane. Hari igihe kimwe yigeze kumbwira, nigeze zo, yari umunyamasengesho cyane uteye ubwoba, ngumeza kumutera ibibazo byinshi. Arambwira ati: "Reka nkubwire mutima, uzofata ibyumweru 2." Iri murabizi iwacu tukigira igihugu kitarahungabana, ni kera cyane. Arambwira ngo: "Genza uzafate ibyumweru 2, uzoza ugenda, nurangiza gukama inka umanuke aho uzohitamo ni wenyine." Ni ukuvuga ngo ibyumweru 2. Nimba inzira icika, iryo jambo sinzaryibagirwa, nimba inzira icika, iyi tunyuramo igacika ikagaragara nk'inzira, uzoja kumara ibyumweru 2 inzira yo mu mutima imaze gucika. Kandi ndavuga ngo reka mbikorere pratique. Niko byagenze nyine. Ni ukuvuga ngo nagiye mwigiraho ibintu byinshi. Niwe wigeze iwe tiyobyibuka, kuko yazaga agenda yigisha abantu benshi. Ambwira irindi jambo rimwe turi mu Rubunga n'abandi bose, aba ba Perezida Rwondera, Pasiteri Gasarani, twabanaga mu rusengero rumwe na pasiteri, aratwigisha, tereka mbigishe. Uwo munsi niho numvishije iryo jambo. Aratubwira ngo basha reka mbigishe. Aratubwira ngo babigishije Yesu ariko tibabigishije Satani. Icyo kintu ndacyumva. Nicyo cya gihe abitubwira urwandiko rwa Yuda, aravuga ati muzi hari abantu baza bafata Satani bakagira ngo ni akantu koroshe kurya, ngo tuvuga ngo koma Satani, kurya tiba yakomye. Kurya ni ukubesha uku nositara ngo koma Satani uko ibihunze se. Ziriya ni imvugo zitarizo. Ti ni umugabo nibwo adusobanurira, aratubwira ngo reka mbabwire, umunsi baza barwanira intumbi ya Mose, iyo bavuga ngo marayika mu isezerano rya kera, muvuge ngo amen, yari Yesu. Tiyahangaye gutuka Satani, ngo yaza amubwira ngo Imana ikuvume. Arabidusobanurira, numva neza neza urwandiko rwa Yuda. Icyo gihe n'icyo gihe narwo aradusobanurira Satani. Nimba mwiga gusenga, muzoza mumenya n'ukuntu Satani azagira. Atwigishije imitwarire, atwigishije stratégie zose kuva icyo gihe. Iby'ukuri yimukiye muri iki gihugu n'ubundi uyu mugabo, nkunda uriya mugabo wo muri Amerika, akunda kutubwira ngo dukunda kuvuga ngo ba Mose. Nimva kubwira se Mose uramumenya, tuvuge ngo ba Efuta, tuvuge ngo ba Nehemiya, ariko tuvuze uyu mugabo aracyahari. Kandi mbabwije ukuri, uyu mugabo yarasenze. Reka mbubature, muvuge ngo amen. Yarasenze. Ni ukuvuga ngo hari n'inka twari tugeze n'aho inka yazigibura mu gitoga, nimba yaguye mu gikono. Twabaga muzi ko twari turagira iriya za Kanguvu na za Muziba na za Muhuzi, inka yabura tukagenda kumurangisha, agasenga akatubwira ngo inka yarapfuye cyangwa yaribwe. Uko ni ukuri, kandi simbabesha. Yarasenze, yarasenze. Naho uku kuririmba, uyu mugabo ngo afashe ipenda, aravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana, cyangwa ngo impanda y'Imana izavuga. Ni ukwama mwicara hasi mukama musasakara, muvuge ngo amen. Ndamushimiye pasiteri, ndagushimiye. Ari kumwe n'umudamu namubonye, n'aba bana basoreye aba ngaba baza. Reka mbyihorere n'abandi bose rero, na muzehe hariya nabonye paruwasi Gitoga iri aha ngaha. Rero ndagushimiye, nshimiye revera hariya Ezake, twarabanye, amaze gusaza ariko yari umugabo uriya, twarabanye, twiganye teoloji, yari umugabo nimba ukimenya kwandika kurya, ariko azi kwandika uno mugabo bacu. Ayewe, yari igitangaza, azi kwandika, agira écriture ndayibatuye. Yari azi kwandika neza neza, kuvuga ngo umukono, mugani w'abana, umukono yari awuzi. Ndamushimiye rwose rwose, yaritonze kandi yari umunyabwenge ku ishuri rwose rwose. Namubonye ahangaha, nkunda kumubona iyo bagize nk'imikutano ya Mitonde n'ahandi, ariko nkamenya uko aba ahangaha. Dusanze hariya turaramukanya, mushumba nciye bugufi. Iby'ukuri titwari kuvuga, ni ababyeyi bacu bayoboye kera, twoba n'abuzukuru babo, ariko kubera nyine ibihe niko biza bimera. Kuko mwampaye indangururamajwi, ndagushimiye, muvuge ngo amen. Nshimiye shefu. Shefu ni inshuti yanje cyane. Mperuka hano kera, nabivuze mu gatondo, ese ni vineyard musengeramo? Kwangira Imana hariya nahakoze ivugabutumwa riteye ubwoba. Ni ukuvuga ngo aya makanisa. Usize kwa Reverend Ziryayo no kwa Mashamba n'irindagirira n'inkayo ntarageramo. Ayandi yose nayagezemo ya hano, ntaryo ntarageramo. Iby'ukuri ni inshuti yanje, tuhurira ahantu henshi. Habe no mu yindi minsi ishize iwabo bari bantumiye, bihurirana banari mfite igiterane, bari bantumiyeyo mu Bugande, ngendayo. Iby'ukuri sinabona umwanya wo kuza ahangaha, ariko nzahagera. Muvuge ngo amen. Nta kibazo, nta kibazo, ahantu hose. Iby'ukuri iyo mfite umwanya, icyo kintu reka hari ikintu abantu baza bakinisha. Njewe ubwanje, reka mbabwire, muvuge ngo amen. Naravuze ngo aho bazansaba mfite umwanya, aho bazansaba ndabisengera Imana. Nguyu ba pasiteri, hari rimwe bazaga baza iriya mu Gitoga, hari rimwe twazaga tugenda tubakurikira bakadukubita tugiye gutarama, ngo bataja kuvuga ngo babasakurije, ngo bibye, ngo bakunguye. Hari ibihenza nkurura tukiri abana, none bageze mu mwanya bampamagara ngo nzoza nza mbwira abantu ngo nta bintu byo kuvuga ngo baraja kwiga. Usibye abapasiteri nza mbahamagara, kandi sinkunda kuva mu bantu bataza bava ku itorero. Imva ku itorero barabizi, nza namamara imyaka 2, nza ngenda muza mubona za affiches nimigoroba pe. Iho si ibintu sinje kubifatira, si iho nimigoroba. Ariko kuvuga ngo igitondo si itorero, icyo kintu tikimbamo, tikimbamo. Ariko muvuge ngo amen. Nicyo gituma iyo bantumiye ahantu nza mvuga ngo Mana, jewe wasenze ririya sengeso, ndavuga ngo aho bazantumiye nza mbwira ngo pasiteri, nta kiriyo kiri mu muhana, nta kibazo dufite hano mu itorero ryacu, mfite ubutumire. Bangira icyizere, ngahita mbabwira ngo nimureke ejo nzabanze mbaze abapasiteri, bwaca nkabasubiza. Ni hake bari bantumira ngo apana birya ngo badaciye ngo bara, oya. Muvuge ngo amen. Rero ndabashimiye abashumba bose bari hano, abakristo, abo duherukana na tudaherukana, Imana yo mu ijuru ibampere umugisha. Nshimiye mwene data twazanye hariya mutuganye, inshuti yanje, dukorana byinshi. Rero kubana nawe hano ni umugisha ukomeye cyane, Imana yo mu ijuru ikumpere umugisha. Twiyegereje abatukurikirana hirya no hino ku isi yose, namwe turabiyegereje. Ubu isi yaregeranye, ni ukumenya aho twataramiye. Rero mu kandi kanya baratubaza ngo ese twari dutaramiye hehe? Rero kwera batangiye kubitubaza kubera iterambere plito riri ku isi. Rero nabyo turabishimiye Imana. Muvuge ngo amen, muvuge ngo amen. Yeme turatarama, iki cyo ndakibamenyesheje, turatarama tutitaye kuki. Nkunda kubivuga, ndi umugabo mukuru, ndengeje imyaka 45. Uyu umutima ngira itoto, ndengeje imyaka 45, kandi abagabo baza baja kuvuga ngo wese ngo araca, oya. Kuvuga ngo ubusore nko ndanza buvamo. Ejo bundi mperuka kuja amasayini, ndebe imyaka nsigaranye, sanga nsigaranye imyaka 20 n'imisago mikeya ngo neneze imyaka 70. Nje amasayini ndarira, nkaza nihinangura hasi, ndarira, umwishoro uraza, ndavuga ngo Mana we, iyi myaka isigaye kandi sinzi nimba nzoyigeza maximum. Ndarira, ndarira, ndavuga ngo isi imyaka isigaye inoyikoramo iki? Ndababara cyane. Hari igihe Imana izi guheza uburyo sinzi uko nza mbona abantu bakawufata. Muvuge ngo amen. Nza ntekereza ngo ese uruta wewe Dawidi umeze nka Rutu? Kera bari abami, ubu ngubu ni abaperezida. Uruta umwami watambiye Imana kugeza aho umwenda. Nza ntekereza nimba Imana yaraguhaye, nza mvuga ngo hari ibyo Imana itazambaza. Ibyo Imana yambaye kwiriye kubiheza n'abandi. Muvuge ngo amen. Amen. Nicyo gituma hariya uriya mwanditsi ndamukunda cyane, bamwe yabagize 4:11 Abaefeso, bamwe yabagize intumwa, abandi abapasitori, abandi abaki, abandi abaki. Nuko Bibiliya atiza ibiriya byose byavuzwe tibyanditse. Ni ukuvuga ni yaravuze ngo abandi yabagize abanyamasengesho, abandi yabagize abahanuzi, abandi yabagize abaki, abandi. Ni ukuvuga ngo Bibiliya ije iyo ibintu byose byavuze iwe byo kwandika, habe n'imodoka izi ngizi z'intambara, igitabo cya Bibiliya ati cyari gukwirwaho. Baza bagenda bagira synthétique, amagambo makeya gusa kugira ngo babone. Ni ukuvuga ngo nimba bamwe yarabagize, kandi nimba yarakugize muvuga, rindira aho ngaho. Nimba yarakugize umushumba, rindiraho. Nimba yarakuhaye iriya mpano, rindira aho ngaho. Tuyigaye bamwe yabagize, abandi bagira. Iryo jambo muza murikura hehe? Ni ukuvuga ngo icyo Imana yaguhaye ni ukugira ngo ugifashe abandi. Muvuge ngo amen. Kunda kubivuga indyo imwe, kunda kubivuga. Jewe nize ikiganga, nicyo narangirijemo. Iyo twiga ibintu by'aba bana nyine bazingamye, baratubwira ngo indyo imwe, ko iyo uhaye umwana indyo imwe taza abyibuha, tatazagira. Ni ukuvuga ngo indyo imwe tuboguheza umuceri nijoro, umutsima, hehe, ngo ugire changement, ngo ugire vitamine. Ni ukuvuga ngo habaho changement kugira ngo ubone ibi intungamubiri. Tiwokubwira ngo uratungwa gusa n'amasengesho, udaso woba umufarisayo, utumva ijambo ry'Imana, utumva ibindi. Ibintu byose ni ukugira, ni nko uru rugingo ukwaka akanwa, tikovuga ngo uko gaha kavuga ngo niko gafite umumaro. None aka kanwa, aya maguru iyo ataja kuza, nari kugera hano aho. None gituma wowe wamushaka ngo icyo ukunda aricyo kibaguza, sibyo? Tuzoza twumva uko Imana ishaka kuvuga n'ukuntu ikunda gukaniriza ubwoko bwayo. Haleluya, haleluya! Haleluya! Nibyo, niko Bibiri iteye, niko igenze muri kamere yayo. Muvuge ngo amen. Amen. Tugiye kuvuga ijambo ry'Imana. Reka tutarinjira muri thème yacu ya nimugoroba, reka tubanze, niko nababwiye mu gatondo, titwayisoje neza itwarimo hejuru y'amarira yabera, cyangwa se amarira ya Ana. Twavuze ibintu byinshi, titwobisubiramo. Twavuze caractères 9 zarangaga Ana, uburyo yakundaga Imana n'ubuntu yakoreraga Imana. Twabivuze, sindinda kubisubiramo. Mu byamurangaga, yari umugore ngo wari uzi kuririra Imana. Muvuge ngo amen. Muzoza mwikiriza, si byo se? Tuvuga yuko mu byamurangaga yari umugore wari uzi kurira Imana. Ayo magambo yavuga cyane. Twagiye dutanga ingero zigiye zitandukana. Abantu nababwiye ngo hari amashupa amanitse muri Zaburi, Bibiliya iratubwiye ngo irinze. Ndababwira ngo hari abantu bamaze imyaka 6, 8 bataririra itorero, bataririra igihugu. Harimo w'umugabo w'imfura w'Umwisirayeli wari urimo Nehemiya. Nusoma igice cya 1 n'umurongo wayo wa 4, ngo bamubwiye amakuru ya Yerusalemu, ko inkike zaho zasenyutse, amarembo yaho yahiye, nkuko batubwira amakuru y'iwacu twavuye muri gakondo hari iwanyu. Aho nabaga, aho naherukiye mu Rubarati, umunsi bafata sente yo mu Rubarati bayijanye mu masango, kugira ngo batubabaze, bayifashe ku cyombo. Turabibuka n'abo bafurero twabanaga, bakaza bayishyiraho ngo muyuve sente yo mu Rubarati. Urusengero twari twujuje bararusambura rukirushaje. Ni ukuvuga ngo bakubwiye ari amakuru yose, ni ukuvuga ngo ikiza hari abantu batazabarira. Nababwiye ngo abantu benshi barira ari uko umubu wagiye mu jisho yatokoye, ariko kuvuga ngo afate umunsi umwe avuge ngo wade ikibazo dufite muri wade, reka mvuge nkuko ntacyo kirimo, tuje kuvuga ngo hari ikibazo kiri muri wade, ni urugero nkuko arimwo bantumiye. Ikibazo kiri muri wade ni ikihe? Ijambo rikuru ni irihe? Kuko Imana izivuga. Muvuge ngo amen. Ni ikibazo ubwoko bwacu, ni reka mbivuge no kuri kamera. Ibi by'abanyamurenge bavuga ngo tusengere, ngo ni mubyara wanje, ngo niki mu rusengero turimo, nabibwiye n'umushumba mukuru Esironi, naramubwiye ngo ibyo tuzoshobora kuba muri Horebu. Ni ukuvuga ngo tubanze tubaze Imana. Yeshuwa yagize icyo kibazo. Iki kiri nicyo kiri mu matorero gituma amatorero agenda acikamo. Baraza bariyoberanya abagebiyoni, baravuga ngo tuvuye mu gihugu cya kure, dore inkweto zacu, ibiraka, dore ibiremo, biga bene wabo, dore n'imitima yaragwenge yatonze uruhumbu. Ibintu byose yabibazaga Imana, arahubuka, arabemerera, aragenda. Kandi icyo abanyisiraheli barahiraga cyari ikintu aragenda. Ngo akimara iminsi 3, ntabwo ari iminsi 3 gusa, Ngo bamenya yuko ari abanyamahanga, ari Abagebeyoni, ngo barababara cyane. Baravuga ngo ntakundi. Kandi iyo baje kubavanyamo bakabagirira nabi, Imana yari kubagirira. Ryari itegeko ry'Abisirayeli. Barabavuga ngo kubera izo mpamvu, muvuge ngo amen, turabakorera ibintu bibiri: turabagira abashenyi n'abavomyi b'ubwoko bw'Isirayeli. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose ikiza gitera izi ntambara, reka mbabwire, iyo utasenze ukamenya ikibazo aho kiri, ibi bibazo dufite kera, muvuge ngo amen, ntaho intambara, ntaho. Reka nigarura, hari amagambo nari ngiye kuvuga. Muvuge ngo amen. Ni ukuvuga ngo kuriya tibapfa gusengera abakozi, tibapfa gusengera abadiyakoni, tibapfa gusengera abavugabutumwa, haba hariho ubukene. Karasi ryo mubona n'itorero ryose rikaza ribabaza n'abakristo wese ati muba mubona buriya bukene namwe mwara si abakristo babanza ku ni umushumba, nicyo ashinzwe. Sindi mutoya kandi sindi mukuru, nanjye nza ngezura, mfite imyaka nanjye si myinshi mu gipasiteri, ariko mfite 9 mu gipasitori. Ndi umupasitori, nabonye aho amakanisa acikamo, nabonye amakonfure, nabonye aho abagabo bakikana inzi nanje bene kuvuga ngo bene iyi ndabizi nanje. Muvuge ngo amen. Ariko ikibazo nababwiye cyo gusenga, Nehemiya amenya ikibazo. Bibiriza yamubwira ngo aricara. Sinavuze aho hejuru y'amarira, uzosome icyo, usome 1 no kuri 4, ngo aricara ararira. Ah, tiyicaye ngo atekereze, aricara agira gute? Ararira. None timuhamwumva ibiri mu Minembwe, timuhamwumva za drone ziriyo, timuhamwumva. Ni ukuri ukunda barahiye, nta muntu wari wiyiri. Kandi icyo mvuze, Imana niyenda imbabarire, ariko ndabizi yuko hari abantu benshi batariyiriza ubusa ku bwa Kongo. Icyo nkivuze ngiyaga, abantu bangana gute, nzi ko hari abantu benshi batariyiriza kubera igihugu cyacu. Ntibishoboka. Kandi bakaba babirebera muri gisegeti niyo ari we ubikora. Ariko Nehemiya, kubera amasengesho ya Nehemiya, muvuge ngo amen, kubera amasengesho Imana ituma imuheza urwandiko. Aravuga ngo kubera ukuntu nakubonaga wazaga userive, ariko kubera agahinda yari agize, kuntu yari aririye, Imana imuheza urwandiko, atakira ku mabariyeri yo tuzamuka kuwa Kirungu, akira uru rwandiko ushyire n'uriya murinzi wa safu w'ikibira, takugiriye nabi, ujane n'ibiti na ndetse z'imbaho uje kubaka. Ni ukuvuga ngo amasengesho, abantu badaheruka gusenga nguko baka umukristo ni ubuzima. Gusenga muri définition yo gusenga ni ubuzima. Mu gatondo naje nza nanywa icyayi hano, batuzimanye neza, nimugoroba turasubira turya. None uko utaravuga ngo mu gatondo wariye ngo tusubira kurya, turaje mu ijuru ukagira ngo mu ijuru si ibi tubamwo, za gifamiye, ibi ngibi tuza twirirwa twiga. Oya, kuja mu ijuru hariho principe zihari, hariho amahame y'Imana. Muvuge ngo amen. Amarira binyuze mu mugaragu w'Imana Nehemiya waririye Imana, amenya ikibazo kihari mu gihugu. Igihugu kirakira cya Yerusalemu yari yaravuye kuri carte y'isi, mapu. Uku turebera kuri mapu, tibo aba basirikare baje gutera nibo bazi za mapu cyane. Tubabwire, mapu ni nka carte bareberaho ngo ese abatakizi nitugera muri Isirayeli bakaba bakubwira umuhanda, byose biba byanditseho. Ni ukuvuga ngo yari yaravuye kuri carte imyaka 70, 80, igihugu cya Isirayeli kitaba. Ariko abagaragu b'Imana yibutsa Imana, ariko uzi ibyo wari waratuvuzeho, Mana? Ararira. Amasengesho, bana basenze, uzi ukuntu bazaga babacunaguza, ukuntu bazaga babagira. Uzubwira ngo ba Isaka bavuye he? Aba ni abagore. Amarira ya Ana, amarira ya Sara, nta handi tizavuye mu gusirimba cyane, tizavuye ku ijambo ry'Imana cyane. Ariko abo bagore biyumvisemo igitekerezo cyo gusenga. Abantu tibaheruka gusenga, ni formalité gusa, ni ukureregana. Gusenga si ukubi, gusenga ni ukubikora. Muvuge ngo amen. Tuzoza twumva izo bintu, si ukuvuga ngo tuzoje masayine. Gusenga tibisezeranwa, ni umwanzuro, ni ubuzima. Ayo magambo niyo twagumije kuvuga n'ayandi tutavuze arimwo umugore uzushimisha cyane. Nza ntekereza hari abantu, hari ibintu nza nibwira. Turuzi abakinyi b'akabumbu, twigize gupiga akabumbu. Iyo mufite abakinyi neza bari kuri 5, numéro 5 défenseur, baje ni ukuvuga ngo baza bimira barya abantu baje kubaraza ibitego. Ni ukuvuga hari abantu baza bagira ngo bariya batubanjirije ngo ni ugupfa kugira. Ni ukuvuga ngo nimba Ibrahimu yaragiye mu ijuru akatubanziriza. Ni ukuvuga ngo abasaza bose bafite imvi, uhereye ku myaka 50 ukageza ku 100, ibo barambaga kugeza kuri Mitusela warambye imyaka myinshi, 900. Ni ukuvuga ngo wewe, jewe wakoreye Imana afite imyaka 100, ariko wewe turayigeze. Uku ni ukuvuga ngo ahagaze kuri défense aho ahangaha, ni ukuvuga ngo ni igikuta kera kiri mu ijuru. Bariya b'abapfakazi bavuga ngo twebwe inkaga zari zihaba, nizo bazaga bavuga ngo inka, twebwe batwambuye inka, ba data bacu, abana bacu, baramu bacu, biriya twirirwa tugira ngo titwobona umwanya ibiki. Hariho abagore bageze mu ijuru b'abapfakazi bakoze imirimo, ba Dorikasi. Ni ukuvuga ngo nitugera mu ijuru nta nicyo gituma uriya muririmbyi yavuze ngo ntacyo tuzireguza. Biriya tuvuga ni ibyaha ku isi. Ni ukuvuga ngo Dorikasi araha ni umupfakazi uzaza ngo nje nari umupfakazi, nari mfite abana, ngo ntawe wamfashaga kuri rene, ngo aravuga ngo papa, naje nari umupfakazi, dore icyo nakurushaga: nagiraga n'imashini, nadoderaga abana utubutura n'amakanzu. Hari icyo wabakoreyeho? Mbwira icyo wambitse. Uzi ko hari abantu babana n'abapfakazi? Reka mbibabwire ibi, impamvu nkanza mbivuga mu rusengero: biragatsindwa n'Imana kuba umushumba utazi umupfakazi icyo azarya n'icyo azarara, utaragira icyo ufasha umupfakazi uri umushumba. Icyo kintu kiza kindya ku mutima, kiza kindya nk'igisebe. Biragatsindwa n'Imana. Hari ibintu nkunda kuvuga, nuko hariho kamera kandi sinshatse kubabwira, ndabizi ko hano muzabibikora. Hari umunsi umwe narebye abapfakazi, twari dufite abapfakazi benshi mu rusengero bagera kuri 10. Bwira umugore ati nzoza nja gusenga niyinga n'abapfakazi. Urusengero rwacu natwe niyenda ati ruvuze n'ubushobozi, ariko nkanje mushumba mukuru uko uzoza nza gusenga ni kuri Noweli nambare wambare nta kintu. Ndamubwira ngo ifaranga zose dufite, izo dufite zose, genda uzaje ashaka uko ari 10 bose bidaturutse mu itorero, kuko mu muto nzobazwa, kuko kuragira intama si ukuvuga gusa ngo bazaza batanga igice cya 10. Hari ibintu tuzabazwa abantu batazi. Icyo nari mbivanyirijeho ni kuri iyi Dorikasi. Dorikasi aravuga ati azakubaza ati dore iririya kanzu ry'uriya mwana yari avuye ntuzi umusumari yari yicaye, indaraza iratundurura anyura hano, ndamudodera, tiyastanze n'urushiringi na rumwe, inyuzi tiyayiguze. None wewe kuraza ngo tibakuriye niki? Enda kure. Ni ukuvuga ba Miriyamu abakobwa baripanze, ba Saduraka na ba Meshake b'abahungu. Muvuge ngo amen. Ariko ijuru ndarikunda, ijuru rya data baye, ariko mwokagira Imana mwe. Ayiwewe, barahagaze bose baripanze, abagore bose n'abagabo baripanze gutya, taho ubwoba cyane barazitiye, ni igihome. Nurangiza ngo wewe ngo ni ibibazo nyabaki, hari ibibazo urusha undi. Ni ukuvuga ngo ni ukumenya icyo Imana yagusigarije hano. Nicyo gituma Dawidi nkunda ririya jambo, yaravuze ngo maze gukora iki izo Imana ishaka mu gihe cye, ngo arasinzira asanga ba sekuru wa Ibrahimu. Ni ukuvuga ngo hari abantu baza bapfa batarakora icyo Imana yabasigarije hano. Aravuga ngo ndishimye cyane, maze gukora icyo Imana yansigarije hano, ndatanga nsanga ba Ibrahimu. Hari ikibazo. Ni ukuvuga ngo ese imyaka usigaranye, sinizi, nta muntu uzi imyaka asigaranye, ariko ni ukwibaza ngo ese muri iyo myaka usigaranye, raporo mu byo tuzabazwa mu ijuru, mu muri ariya makamba, hari abantu baza bavuga ngo bazahabwa amakamba. Nza ntekereza abantu benshi bazakambwa muri ariya makamba 5 nza soma, nza ntekereza abantu bazahabwa ikamba ry'ubugingo benshi. Nyamuhiri abarimo nkanje, reka nivuge, tuzahabwa ikamba ry'ubugingo gusa. Iryo kamba ni iri, reka ndikubwire. Ikamba ry'ubugingo ni ikamba ry'umuntu wese winjiye mu ijuru uzohabwa ubugingo. Ni ukuvuga ngo umuntu wese, uyu mugabo arabizi pasiteri, hari umugabo twagiraga ngo ni Karuhatu, yari umurozi, yari umukonikoni, yagiraga ibihuru, yagiraga, ariko yagiraga abana biwe b'abapasiteri, ariko dutangara ukuntu Karuhatu yagiye gupfa arihana aja mu ijuru, abantu bose turatangara mu gitogo. Ni ukuvuga ngo uwo nguwo yahawe ubugingo. Ni ukuvuga ngo ntarindi kamba, nibarya baza bavuga ngo bavanyijwe mu mushumi. Ni ukuvuga ngo abantu ubona abakristo benshi kuko tutakoreye Imana, ariya yandi makamba uko ari 5 nayo kwiyuha icyuya ukayakorera. Hari ikamba rimwe ry'abungeri ryanditse muri Petero gusa ridasangiwe n'abandi, ariko ayandi yose ni ugukorera umuntu wese uzo ikamba ry'ubugingo ryo kubaho iteka. Nza mbona abakristo benshi niryo bazahabwa, kuko benshi nta bikorwa dukora, nta bikorwa twerekana, niryo ugere mu ijuru gusa, ujye kugera mu ijuru gusa. Ariko kubona ngo abandi bambaye inyenyeri, ariko tuzubona naho na kwisi. Kapiteni, majoro, generale, ukuntu dutinya kubageraho. Mwabanaga mu rusengero, uzugira ngo hari ikindi yakoze, hari icyo yazaga akora wewe tubimurebereho. Niwe uzoza urangiriza, habe no mu ntebe z'icyubahiro hari abaza bicaraho natwe bakaturangiriza iriya. Kubera iki? Hari ibyo baturusha. Muvuge ngo amen. Amagambo aragoye, ariko muyumve, niko bimeze, niko isi, ijuru, constitution y'ijuru niko igenze. Muvuge ngo amen. Ariko Risipa, Risipa, ariko Risipa ndamukunda. Risipa, Risipa, Risipa we! Ariko Mana yaje we, hari abantu nza ngeraho nkumva ndakigeze, nkumva ntobasha kuvuga, nkumva ibitegengezwa biraje, ariko nzatekereza, ariko ijuru rya data, ijuru ry'Imana. Bibiriza yamivuga ngo abo bose bapfuye bakizera, batarahabwa ibyasezeranijwe, ngo babirangizaga bikiri kure, bakabyishimira, bakamenya yuko ari abashyitsi n'abimukira. Ikiza kintangaza, kikanca intega muri byose, Imana, mwumvire ijambo mwa basore mwe, muvuge ngo amen. Imana yarirahiye. Iryo jambo iyo ndigezeho, iyo ngize nk'intege nkeya, iyo nshatse nko gusubira inyuma, iyo iryo jambo iyo nditekereje, inza nama numva nsubijwemo imbaraga. Imana yarababwiye ngo ni ukuri ndirahiye, ndirahiye. Kandi Imana iyo ivuga, apana kurya abakobwa bazaga baturahirira. Muzi iyo abakobwa bakoraga amanyanga mukabasambisha ngo ku mashuri cyangwa mwagiye mu butayu kera, iyo wabonaga umukobwa agize gutya urutoki ngo umudidi, ukamumenya uko nta cyaha yasigaranye, sibyo? Hari igihe yazaga avuga ngo umudidi yagikoze. Ni ukuvuga ngo Imana yariraye. Kandi iyo Imana yirahiye, yaravuze ngo ni ukuri ndirahiye, sizoheza ba pasiteri Kazungu ba Mutima bataragera hano. Reka mbaheze ikimenyetso. Hari ibintu abantu baza bavuga bakagira amakuru. Hari umunsi umwe bariya intumwa barimo ba Petero n'abariya ba Esaya bicishijwe imisumeni bashize mu mpako, ngo hari umunsi, uzosome mu Byahishuwe Yohana, ngo hari umunsi baza bagumuka. Niko n'abaririmbyi baza bavuga, bakavuga ngo ese Mana we, uzogeza he kudahorera amateka ukuntu twishe? Ngo akabona nyine bagumutse mu ijuru, kuko yarirahiye ngo ni ukuri, ngo ikabasukamo ibintu bimeze nk'ibishuba. Reka mbigereranye nk'ikamukaratasi, ngo bakika hasi, bakamera nk'abadebile, ngo ubwenge ukuntu izibikora naje sinawe, bagasubira bakika hasi bagumutse. Uze tuzoguma amagenerasiyo n'amagenerasiyo. Ni ukuvuga yari yavuze ijambo rimwe ngo ni ukuri, muvuge ngo amen, sizobikora bataragera hano. Nabitekereza ngo ese uku ni Mutima barinze, icyo nicyo kiza kinsubizamo. Uku Iburahimu watanze Isaka, Yefuta agafata umwana wiwe akamucoca, uku ni Mutima barinze. Imana yarirahiye ngo bariya bagabo bataragera hariya, ikavuga ngo nije none ni ngora amakosa, nije bariya bagabo bahanze bagihamire, barandinze na bandege na bakazungu, ngora amakosa. Imana yarirahiye, kavuga ngo iyo ngeze kuri iryo jambo yaravuze ngo narirahiye ngo nize bariya bagabo, kumva nsubiye kugira inspiration, nkumva nsubijwemo imbaraga zimeze nk'izi, kavuga ngo ni ukuri Mana ndinde kugira ngo singahemukire bariya bantu. Muvuge ngo amen. Risipa, Risipa, abagore bazi kurira we, bazi kurira. Abagore kera bazaga mu ngeregeri, bazaga mu mushinja iyo biteguraga abashyitsi bavuye mu muzinda, bakaramza n'umwana yahingutse, akamuheka, akavuga ngo mbanda y'Imana izavuga, izavuga tuyumve, abo kwirumba bayumve. Agatarama akegamira igisika, akegamira bugaca. Ariko ubu ngubu yiriranwa ibitenge, yaguye agacuho. Risipa umukobwa wahiya, ariko iyo ngeze kuri uwo mugore nza numva sinzi. Ariko hari abagore b'intwari baturi abagore mwe. Ngo inzara yari yateye mu gihugu Sawuli amaze kuvaho. Ayo makuru reka nacemo. Ngo murabizi yuko umwami wa mbere muri Israheli ni Sawuli, akurikirwa na Dawidi. Noneho Dawidi amaze kumutsimbura, ngo inzara iraba imyaka 3 ari umwami, ari perezida nka Ruto. Harabaza ngo ese niki cyabaye? Uko biriya bitabaye kuri data bukwe wa Sawuli, none ku ngoma yanje birabaye. Erega iki kintu abantu tibaza bayimenya. Ariko hari umuhungu wapfuye muri Amerika, yabaga i Burundi, yarapfuye muri izi ntambara, yazaga avuga ngo nimba byanze kuri mikiseri uhawe uririmba, ngo bazoza bagabanya mikiseri. Kuririmba si ukwawe, nimba ari uhavuga ijambo ry'Imana, kuko Imana iba yamanura mikiseri. Hari abantu baza baja mu mihamagaro itari yabo. Muvuge ngo amen. Ntibabazi ibiriya biba mu itorero, akabona gusa. Muzamubwira ngo bariya bagabo bati bari bafite ba se na ba nyina. Muvuge ngo amen. Ariko nkunda Finiyasi, taye iryo jambo Finiyasi kubera ishaka, ariko ndamukunda Finiyasi mwene Eliyazari waroni. Ngo abonye abanyamahanga. Hari abantu bagira ifuhe mu nzu y'Imana, hari abantu batazabarebera. Muzi uko ba Runyambo hari ibimwereka. Muvuge nk'uko naje mu ikanisa ryawe, azareba ibintu biha biba mu bamama, ni ku rugero biha biba mu rubyiruko, akamavuga ngo nimbakoraho. Nagiraga mwarimu wanje mu Rubarati, databukwe bita ngo ni Sebunyati, yagiraga ubwenge, namwegiyeho ibintu byinshi. Sebunyati yari technicien mu nama ya assemblée cyangwa hehe, kandi ga twari twarabaye ba mitondi hariya kwa sana. Yari umutekinisiye mu nama gutya. Hari abagabo atazaragira. Twazanaga ijambo kuryiga mu nama kuri itorero, ijambo rya rindi riza rihuza abantu, ukasanga umuntu yazamutse, ugasanga umudiyakoni karaja gusubiza umupasitori nabi, akavuga ngo Muzinga niwe wari révérend wacu, yagiraga ubwenge, naramukundaga Sebunyatsi. Dorega Muzinga, retire iryo jambo, riretire, turaja kuryiga. Iyo yavugaga gutyo, nta wundi wasubiraga kuvuga, bakariretire nyine, bakaja kuryiga, ririya rikarangira. Muvuge ngo amen. Icyo yari ishatse kuvuga, hari ibintu wowe ukagira ngo n'ubwenge, ibintu biyabifa. Oya, Imana tiyaguhamagariye ngo uzorebe ibintu, ni wowe uzobibazwa. Na ndetse mu bantu bazobazwa ibintu nitwe bapasiteri. Imana tiyoguheza ubusho bungana gutya ngo urebere ibiyabipfira mu rusengero, ngo tubure umushumba. Hahoro mu nyigisho ziwe aravuze ngo ni ugucyaha no guhana no guhugura, nicyo umushumba abereyeho. Muvuge ngo amen. Feneyasi, ariko Feneyasi ngo abona abakuru bo mu rusengero, abona abatambyi n'abandi. Icyo gihe Mose yaza asoma disikuru zacitse, ngo abona Feneyasi ngo aratambutse, atambukanye Kozibi na Zimuri. Muvuge ngo amen. Mu ihema baza baja muri Kanani, ngo aratambuka ngo arebe mu bapasitori. Abapasitori icyo gihe tibari bahari, ni abatambyi, icyo gihe nibo bari abatambyi. Areba abadiyakoni, areba abavugabutumwa, abona nta bantu. Uko ikintu bamba bazanye umunyamahanga baje kumusambishira ku ihema. Jewe Feneyasi narasenze Imana ngo abarebemo amaso, ngo abone tibatwajije, ngo yamagera, ngo yamashingo. Ariko ndamukunda Feneyasi. Muvuge ngo amen. Ariko abagabo bishaka, ngo aragenda, ngo baragenda, ngo babasambana ku ihema, ngo yamagenda mu biba, yama yirukanka atatse audience ku bakuru, ngo yamagenda yamashingo icumu, ngo yamagenda yamabakurikira aho banyuze mu ihema. Murabizi, abatuye mu ihema haba hariho amazu menshi, yarazi aho ari neza. Zimuri na Kozibi, ngo yamagenda, ngo yamasanga bari ku muryango w'ihema, ngo bahabasambana. Kubera ifuhe, ngo yamafata rya cumu, ngo yama rimukubita mu mugongo, riseruka kuri wa mugore indani, ryinjira mu butaka. Muvuga ngo amen. Imana ngo yamivuga ngo shh. Muvuga ko Imana izi ikora iyo tugeze neza. Muvuga ngo amena. Imana iravuga ngo niruhukije Feneyasi mwene Eliyazari we, ukoze ikintu abandi bagabo bananiwe. Urakoze, urakoze papa. Uherewe kubera icyo gikorwa yari akoze, Imana yamivuga ngo muhagaritse mu gihugu cyose kubera iki kintu uyu musore akoze. Muvuge ngo amen. Hari abagabo ijuru riritwaye. Ijuru titiryifanye, mwa bagore mwe, mwa basore mwe, mwa basaza mwe, mwa bungeri mwe mutuyoboye. Ijuru rifite ibihume bigaramye mu ijuru. Narivuze mwiza rimaze gutera, abazimana ngo ese ni iki cyatumye ukurabonye ku ngoma yanje? Kandi murabizi ko Dawidi yakoreye Imana, kuko ngoma yanje niho binsambukiyeho. Hari abantu bataza batekereza yuko iyo bahawe igiti icyo ari cyo cyose, niyo ari perezida w'ikorari, niyo ari perezida w'abaririmbyi, niyo ari perezida, ariko na mama uzotekereza ngo ese impamvu umurimo ari je ugiye gusambukiraho niki? Ni iyihe mpamvu wubajije Imana, wugiye mu masengesho abaza Imana, Imana iziranga? Muvuge ngo amen. Aravuga ati nibarya, ati ni sobukwe yishe Abagibiyoni bose guhambira kubamara, aja kubica bose guhambira kubamara. Ati niyo mpamvu si data kuko yarapfuye, none tumwotugirira imbabazi akaza ari umwami ari ubayoboye, kandi bari bakeya Abagibiyoni baza bihisha bakeya. Aravuga atoya, nimumbwire ahubwo mbaheze ifeza n'izahabu n'ibindi n'ubutunzi, cyangwa nzobakatire n'igihugu. Aravuga ngo ati ubukene dufite si ubw'amafaranga, ubukene dufite si ubw'igihugu. Ariko umva icyo nkundira uwo mugore, aravuga ngo dukeneye abahungu barindwi bo mu nzu ya Sawuli, kuko ari wowe watumaze. Ariko uzi mu nzu imwe kuvamwo abahungu barindwi. Kuko yazabona ati abantu barashira imyaka 3 ngo yose ikurikirana, apana ngo kuvuga ngo umwaka umwe yama abyemera. Ngo abyemeye, ngo nkuko yari mwari mubizi yuko Yonatani na Dawidi biriza yamitubwira ngo kari agati gakubiranyije. Aravuga ngo avanyamo Mefibosheti, amuvanyamo kuko yari yarahiye ngo ntacyo azagirira nabi umwana wiwe, amuvanyamo. Urumva yari umwuzukuru wa Sawuli. Aragenda afata abahungu batanu ba Meribo, batanu bakurikirana bavukana, arabamuheza. Afata abahungu ba Risipa babiri, baba barindwi. Arababwira ngo nibagende i Gebeyoni, niho Sawuli yari atuye, baje kubamanika ku karubanda, abantu bose bayimenye naho Dawi, naho Sawuli yari. Kurumva icyo kintu, ari umwami, ngo bama bagenda bafata abasore. Bizabimbabaza n'ubu. Nza nibuka igihe kimwe kera, bamwe tibobyibuka ariko aba basaza barabyibuka, kurya gutundikwa ntabwo ari ikintu cyiza. Nibuke umusirikare umwe mwene wacu bigeze gutundikira uhija ngo ni Gagi umusama. N'ubu nza nibuka amaso ya Gagi kamutekereza. Kurya gutundika nta kindi kintu kiza kibabaza, nta kindi kintu kiza kibabaza. Baraza bose ngo uko ari barindwi, ngo bamanika imigozi barabatundika bose, ngo nkuko bo batundika kuri uriya hose, ngo bakaza banagana, bakaza bageza nk'amaguru nkaha bose uko ari barindwi. Abantu bose bahushuka, isi yose ikazigira ariyo, akavuga ngo bariya n'abuzukuru ba Sawuli kubera ibintu yakoze. Wamaze ngo nyina ariko Sipa kubera amarira ya Sipa aravuga ngo simfite ubushobozi kuri perezida. Icyo gihe bari abami, sintacyo notwara, ni itegeko ryavuye muri perezidansi, sintacyo nohinduraho. Aravuga ngo nanone niyo bimeze gutyo, kurya iyo umugore yapfushije taza areba, azavuga ngo tant pis, nimba ari ugupfa ndapfa. Akiyongeza kuri uwo mugore, nza numva naje amarira nomufasha kurira. Yaba muri iki gihe n'abo bagore nibo bakwiriye ayo mashupa niyo y'amarira. Aramarisa iyo mugeze nza nanirwa kumuvuga uwo mugore. Aravuga ngo tant pis, nanone kutibanyije bo kuvanyaho abana babiri barindwi bo muri famille imwe bakamamanika, hari ukundi kuti badutemye amaboko. Aravuga ngo simbigendesha inama abakuru b'umudugudu, simbigendesha inama perezida, ndagiye. Kandi murabizi ko abagore bagira ubwoba, kandi abagabo murabizi intumbi mu kintu kiza gitera ubwoba. Habe n'umwana wawe ukunda aza apfa uwo munsi, ukama wimuka mu nzu igihumba, ntawuzi ukugera mumaranye intumbi, nicyo kintu kiza gitera ubwoba. Ngo yama avuga ngo yama Risipa we, Risipa we. Kuri sinzemera yuko ingongoro zinogora bariya abana banje amaso ngihari ndarapfa. Mumbabarire cyane, nyongeza ku magambo amwe, ndatekereza abantu bamwe kumva mbizi, kumva ngo maze iki hano ku isi. Haravuga ngo sinzemera uko ibinyamujongo bibanogora amaso, na za rumungu batibuka ku migozi bamaze kubora ngo za rumungu zibarye, sinzobikora. Ngo aragenda afata ibigunira bibiri za yamivuga ngo afata busunzu, ngo aragenda asasa ku gitare, ngo akaza bareba umugore yo mu ishyamba wenyine iyo batazi. Ngo yagiyeho ngo uhereye ngo mwisarura rya sayiri ry'ingano, tekereza mu itumba cyagiye tuzadutera ibishyimbo n'ibigori mu kw'icyenda, ngo kugeza igihe mu isarura ryayo amezi n'amezi, ngo inzara iramurya, ngo inzara iryamurya, ngo ahinduka atiyagira ishusho, ngo nijoro akarara ahangana na za rumungu zije kurya intumbi, murabizi ko zikunda inyama, ni ku manywa akarara ahangana ngo ni iminyamujongo. Kubera ngo ararira, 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 ngo kubera amasengesho, ngo amasengesho yiwe ngo arumvikana ku Mana. Ngo amaze ngo abantu baravuga ngo Dawidi wakoze igitangaza gikomeye, Dawidi wakoze igitangaza gikomeye. Ngo baragenda baramutinyuka, baravuga ngo urabizi kuva wa munsi washizeho itegeko ngo baje kwica bariya bana ba Risipa n'aba Meribo, kuva wa umugore n'ubu ngubu amaze amezi aribwa n'inzara ku kazuba, imvura izimunyagirira hariya atarahava. Yamavuga ngo yaka imbabazi. Nuko umwami ngo aragenda aravuga ngo nubwo ngo amagufwa ya Sawuli yari atarashingurwa na ya Yonatani, barababwira ngo nimutambuke. Atuma abasirikare yamashira oda yaho amaze kumenya amakuru yuko amasengesho yamugezeho, yamavuga ngo mubanze mutambuke, bariya basore bari bamaze kubora aha ari amagufwa, mubanze mutambuke muzane amagufwa ya Sawuli n'umuhungu we Yonatani aho bapfiriye hariya ku musozi wa Gilboa. Ariko uwo musozi nawe, uwo musozi nigeze kubaza Samusoni representant wapfuye yazagaje muri Israeli, yaravuze ngo wa musozi wa Gilboa we, burya abakozi b'Imana tugira agaciro. Aravuga ngo mwa musozi wa Gilboa timugatondeho ikime, Imvura tikagwe kuri uno musozi, byakagira ibintu kuva kugeza kuri none. Uzoje muri Isirayeli, kugeza kuri none, kubera ikintu yatuyeho Dawidi, kugeza kuri none uwo musozi nta kintu kiza kikeraho. Kurya abakristo aho baguye, abakristo baravuga ngo baragenda bazana amagufwa yabo, ngo baratambuka, bamanura za ntumbi yari amagufwa, ngo barayakumanya, baja kwa se wa Kishi, ngo barabahamba. Kubera iki? Masengesho. Muvuge ngo amen, muvuge ngo amen, muhumure. Saa 1 zitaraba, sindamara isaha. Hari abantu baza bati sindamara isaha, kandi ganije mushitsi, kandi muhumure sintinda. Murakundaga ngo tarangiza tubyine, turabyina nuko ngo turabyina. Muvuge ngo amen. Hari abagabo nibo mukunda ngo tubabwire, tituvuge ibya ba Pasiteri Nehemiya, tibivuge ibya baba bagabo, tuvuge bariya bakobwa, nibyo mukunda. Muvuge ngo amen. Ndabizi Abanyamurenge, uko twavuga umuntu umwe ngo yakoze hano, ngo ari kuriya mugabo, ngo ari kuriya mugore, aza yirata, ngo tugume kutuvuga ibya ba Mose mutazi. Muvuge ngo amen. Reka mbabwire, aba bagabo baza basoma ibitabo by'Ibyongereza n'Ibifaransa, ubu babihinduye mu bintu byinshi. Reka mbabwire ko ku bantu bakeya ubu ngubu hari abantu baza batunga telefone zibamwo za Google, tibakurikirane, bakagira ngo Google ni ukureba gusa amakuru yo mu Minembwe n'aya famille. Google ibamwe ikintu cyose, kibamwe ikintu cyose. Abantu bazi Google, ubushakashatsi, abandi iterambere ryarabaye, hapana guhora muri ntuze, shaka ubushakashatsi. Abantu baza basoma ibitabo bigezwe bisoza ubu ngubu. Reka mbabwire abagabo ubu ngabo, aba bagabo nko ndabigiraho, bamwe barapfuye. Muri ino minsi nko ndagerageza gusoma ibitabo byabo bimwe, n'ibindi sindabibona, n'ibindi naravyumvise. Muvuge ngo amen. Uyu mugabo perezida wa Ecosse, ko turavuga hejuru yo gusenga, uyu mugabo perezida wa Ecosse yaravuze ngo atinya amasengesho ya John Equinox. Perezida wa Ecosse, mwumve, tekereza perezida w'igihugu yaravuze ngo atinya amasengesho ya John Equinox ngo kuruta amabomba y'Ubwongereza. Abo ni abagabo bakoze isi yose, isi yose izireba, ikabareba ku mateleviziyo, ikavuga ngo bariya bagabo ni cya gihe baza baza bagera hano muri iki gihugu, bamwe barapfuye ntibagihaba, isi yose stade yose ikuzura. Aravuga ngo atinya amasengesho ya John Equinox kuruta ngo amabomba y'Ubwongereza y'ubumara. Uzi misile palestike na nucleaire zigira ubumara zikomeye, baza babura aho bahagarara, zimwe ngo barasisi. N'ubu hari imbunda zimwe ngo baza babura aho bahagarara. Uzosome igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, zirindiriwe wakati wa ziki. Muvuge ngo amen. Abo ni abagabo basenze Imana. Apana barya dusoma muri Bibiliya, bamwe bagiye hari n'abandi bamaze gupfa. Muvuge ngo amen. David Brenade ndamukunda cyane. David Brenade ni umuhinde. Ariko natekereza ngo nk'abo bagabo, ariko nsiga nireba ngo ese uko umutima, uko Filipo yambyariye, uko ndacyari umugabo mu bandi, uko ngitekereza. Kavuga uwo mugabo ni umuhinde aheruka gupfa, azamfasha cyane. Yaravuze ngo yazaga avuga ngo Mana, akazamuka, murabizi mu Buraya haba imvura, haba maneje, ngo akazamuka ku misozi ya Himalaya, akagenda agasenga akavuga ngo Mana we, icyo mpeza ngo umuhinde umwe agakizwa, akagaruka gake, umwaka ukaza, akagenda akarara mu rubura, murabizi rwa rubura rwiriye, ngo akarara asenga, ngo noneho umunsi umwe uku ngo nije barize. Iyo mutekereje nk'aba bagabo nkavuga ngo ndasenga, ko ndakina ni nk'umwana wakinisha ibitaka, ndi mubiki mutima. Muvuge ngo amen. Abo ni abagabo bo kwizera baturinze. Ngo noneho umunsi umwe ngo kubera kurara mu ndara no mu rubura neje, iyo ngiyo hayasenga ngo sinsabye babiri, umuhindu umwe azakizwa. Specialiste ngo asanga amahaha yiwe yatobotse, ngo baramubwira ngo wangiritse kandi ti wowe ukivuwe. Baramubwira ati se uzi ukora umurimo iki? Baramubwira ati nta kindi nzakora, ndi umunyamasengesho, ndi umukozi w'Imana, nza ngenda nkarara mu rubura bugaca bukira umwaka ukaza mba nsengera umuhindu umwe. Aramubwira ati tiwoba ugikize, Kiza kintangaza, abaza basoma ivyo bitabo ngo araseka cyane, ngo yishimye. Nta muntu uza ngo bagutoyemwo kanseri ngo useke. Nta muntu wo kwishimira ngo bamutoyemwo kanseri. Hari abagabo ibihumu wabona isi itunze bagiye mu ijoro, ngo araseka cyane, aravuga ngo ashi, ngo biramaze yuko amahaha yanje atobaguritse kubera gusengera ngo umuhinde umwe azakire, ngo tiyamaze, ngo kandi ngo yapfuye nta muhinde n'umwe ngo urakizwa. Umva uko Imana izisubiza, mukagira ngo ibi bintu twakoreye aha ngaha habe niyo bitoba none. Ndakurahiriye Imana nza nsenga, ndakurahiriye Imana yampamagaye, niyo ntovuga ikintu nza mbabwira ngo Imana atizihuriza abantu gusa. Ndabarahiriye, habe n'iki Imana itokoreho intuzi, ndabizi ko ikintu kizakora ikintu gikomeye. Ngo arapfa, ngo arapfa, baramushingura. Ngo habaye iminsi, ngo Imana ihagurutsa umugabo witwa ngo ni Adamu Mustafa. Uzosoma icyo gitabo, ubu karasiza muri Amerika. Iravuga ngo nguhagurukije kubera ya masengesho David Brainerd yajyaga asenga. Nabonye iri kuriya yapfuye ruriya rupfu sinoruheba, araguha Imana. Hari bamwe nza ngerageza kugira ngo mbaheze isomo. Ubu ngubu yamavuga ngo za mbaraga zose uriya mukozi w'Imana ubu karakora ibitangaza, yagira gutya amaboko, yasengera gutya impumyi n'ibimuga bigata imbago. Aba ni abagabo bapfukamye baja ku karago barasenga Imana. Muvuge ngo amen, muvuge ngo amen. Muri iki kinyejana, uje muri statisitike, abakunda za Google cyangwa amateka y'igihugu aho bigeze, hari abaza babo batazabamenya. Uje muri ibyo, ni ukuvuga ngo bakoze statisitike y'uno mwaka ushize, baravuze ngo Billy Graham uheruka kwitaba Imana. Izo ni zo nshatse kubabwira. Ushike muri Google yawe n'ahandi, abazi Igifaransa n'Icyongereza mushike murebe ukubaza bamenya n'abantu basenga ku isi. Baravuze ngo isi yose Billy Graham uheruka kwitaba Imana, baravuga ngo Billy Graham niwe wakoze amafungo ku isi yose, niwe wa mbere ku isi yose. Barenda mu bagabo bose batuye isi, baravuga ngo Billy Graham niwe wakoze amafungo. Baravuga ngo Osborn niwe waje ku mwanya wa kabiri. Baravuga ngo Osborn, muvuge ngo amen. Osborn niwe wakoze ibitangaza. Osborn ngo yazaga agera ngo umuhana nk'uko, ariko abagabo bararutana kazu kuracyari ubusa papa. Osborn ngo yazaga agera mu muhana nk'uko nageze mu muhana, ngo umudayimoni wa nyuma ngo akabona ararenze ku bitugu. Uzosoma icyo gitabo, simpamvuga amakuru atanditse muri ibyo bitabo. Ngo akabona Osborn ngo niwe wakoze ibitangaza. Bakoze ishakashatsi, yazaga agera mu muhana nk'uko nashitse hano Rongayo, umudayimoni wa nyuma akabona ngo ararenze, bazaga basubira kuhagaruka yahavuye. Habo ni abagabo b'isi bahabakorera, kuko bavuga ngo ese uyu mugabo yakoze iki? Hari abantu baza bareba iyi n'Imana yitegereza. Ni abagabo b'abagore babo gusa, ni abo kurya no kurya no kwambara no kugira gusa. Hari abandi bagabo baza barara mu cyumba bugacya, bakaribwa n'inzara, umuka bakazawusubizamo kabiri, akazasohorera ahandi atabuze cyane. Uzamubwira ngo Yesu wamaze 40 jours yari yujuje ubumana, kuragira ngo iyo ataja kuja mu mafungo. Hari nababwiye mu gatondo, hari ikintu abantu baza basuzugura kubera gusenga, ngo narabirenze, ngo se ngo Imana atiyo kumva ye iza yumva utasenze. Narakubwiye uzosome muri ziriya njiri, hari amasengesho abaho yuko utokwirukana amapepo utari mu mafungo, mwonkerese wiyirije ubusa. Hari amasengesho ni obligatoire. Ejo sinababwiye, ejo bundi hariya bari baduhamagariye umusore mwiza warwaye amapepo, umunyabyinshi hariya Kayure, tujya kumusengera ngo duhashike abantu baba kurya Abanyamurenge bazaba bashujuka boshe. Simbivugira kuri kamera, natinya kubivuga no mu gatondo. Ngo yazagera hariya ngo na nyana akaraja akama avuga amakuru yiwe, story yiwe, kurya amapepo rimwe yorobekamo. Ariko niba baza abanyamuhana twari abapasitori, narangije gusenga namangira ngo batazaje kuvuga ngo mutima nawe yari arimo kaza mpunga amapepo. Hari ikiza, oh, ni ukuvuga ngo hari ikintu kiza kirikwanwa ari uko wasenze. Wiyiriza ubusa, utoze kuza gusa ngo nguma ngo urahaze ngo uri umunyamasengesho, kwiyiriza ubusa. Muvuge ngo amen. Reka nishaka iryo nari nateguye ndangirize kuri iri se, kuvuga menshi se niko kuyumva. Haleluya! Ariko ndafashijwe. Muvuge ngo amen. Amen. Reka mbabwire mwa basore mwe, ntimuruzi izi ndirimbo. Hari umuntu uheruka kubavugaho, umunyamerika, aracyana hari umugabo witwa ngo ni Rotman. Yaravuze ngo indirimbo ntabwo ari akantu gusa kurya bazaga bavuga ngo gusha umwana, gusha umwana, gusha. Indirimbo zifite imbaraga, ni uko twebwe tutaza tubwira. Yashakashatse indirimbo, akora ubushakashatsi hejuru y'indirimbo yo kugira ngo turuzi ko abantu benshi babitinya, ngo se baye umugabo ungana kuriya ngo yotambira Imana, ngo se yogira ukuguru gutya. Aheruka gukora ubushakashatsi, aravuga ngo ntabwo ari rwicamirimo. Niko yavuze, yanditse icyo gitabo, aravuga ngo indirimbo ntabwo ari rwicamirimo, ntabwo ari indirimbo. Pawulo na Sila bari mu gishweko, mugani w'amafurero, bararirimba mu gicuku. Muzamubwira ngo indirimbo ni ikintu cyoroshye? Bararirimba imigo. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose iyo ukikoranye umwete, nizo mbaraga zawe. Muvuge ngo amen. Ko ndababwira, abagabo bahagaze ubu ngubu isi yose ihanze amaso, tuba tureba kuri televiziyo gusa, bariya bagabo, nashika mu nzu nkavuga ngo: "Ese uriya mugabo umaze iki ku isi?" Nkavuga ngo: "Reka ahubwo nigane uriya mugabo, nigane agace gatoya nimba nzogashobora." Katangira urugendo, ni nk'umwana wawe wiga kugenda. Uriya mugabo wakoze kiriya, reka ni nk'umwana ugiye wiga kugenda. Igituma twigishwa ni ukugira ngo nawe uzo, kuko baraturinze, ni ibihangange. Bari bafite abagore n'abana, bari bafite amarenti, nabo bari bafite iki. Ntituzosenga Imana twese nk'uko dufite inzu n'imodoka, oya. Muvuge ngo amen, muvuge ngo amena. Amen. Reka ndangirize kuri uyu, ndamukunda uyu musore uhagaze neza, n'ubu aracyahari, witwa ngo ni Daniel Conant. Hari ibintu byinshi nkunda gusoma nkabyigiraho cyane. Umusore w'imyaka 35 ubu ahagaze neza. Mwa basore mwe, uko arabarinze. Iyo mvuze uwo musore, ni ukuvuga ngo nawe umwigireho, uracyari umusore. Ni umusore w'imyaka 35, Daniel Conant. Ubu ngubu amaze kweza abantu 7000, 7000. Wemeje bangahe hano? Ni umusore uba uhagaze isi yose. Dukora recherche, tukavuga ngo ese uyu, ukagenda ugashakisha yakoze iki kugira ngo agere kuri ibi ngibi. Ni umusore n'ubu ugiye ataraba, amaze kwemeza abantu 7000. Ariko we turaza numva kuva ngeze muri iki gihugu nza nisuzugura, nemeje umuntu umwe gusa, ariko narisuzuguye. Umuntu umwe gusa naramwemeje, ndamubatiza, aba n'umukristo wanje, ngo arangize hamaze iminsi si ibi bya bene wabo, bamujana Jackson. Ariko nza mvona uko ari ikamba ni ryanje, nije wamwigishije ububatizo, nije wamubatije. Umwe gusa, kavuga ngo umwe. Aba bandi ni ihuriro bavuye mu muzinda, ari abapasiteri, abandi ari abamama, ari abakina mama. Umva abandi bagabo n'abo bagabo, iyo ngeze kuri abo bagabo nkavuga ngo: "Ese uyo musore ahazagerera nk'iyi myaka yanje azaba amaze gukiza abantu bangahe?" Nibo mpange navuga ngo ahubwo fateho gatoya, naje binanira, ariko nagerageje. Abagabo baha bahinda isi umushizi, baza bagera kuri stade. Ariko bari abagabo muzi urya Moses Dekorora, uriya wapfuye umuhungu wiwe kurya impano izisigirwa. Nigeze kumubona uko ihise i Burundi 2003. Ariko Moses yagize imbaraga. Tambara zazaga biva mu Bibogobogo, mu Minembwe, bikaza muri stade y'i Bujumbura. Ariko yagiraga imbaraga Moses. Hari abagabo ubu ngubu yaza, ariko ibimuga, stade yuzuye ibimuga by'imyaka, akavuga ijambo, yagiraga n'urujwi rungana gutya. Jenyine n'amaso yaje mbamubona imbago, imbago, abantu bakazamuka. Abagabo Imana yayireba bapfuye, n'ubu baturinze. Aho twebwe ni ukumenya icyo umutima yariye, ni ukumenya ngo mu mutima ni umugore wiwe ni hehe, ni hehe hava yariye, tafite gahunga, tafite ibitoryi byo mu Rwanda. Ni ayo makuru tubamo. Muvuge ngo amen. Amen. Bibiliya iyi, nta wundi muhanuzi, nta wundi muhanuzi. Basebaganwa baracyahari, babikinoni baravuze niyo barangije, ba Munyakazi baracyahari n'abandi. Turafite n'ubu barahari, ariko bose ubaruta bose abo bumbaze kuvuga, ngiyi Bibiliya, niwe muhanuzi mukuru. Muvuge ngo amen. Abagabo, nyongeza kuri abo bagabo. Ya, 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 ya. Reka ndeke uyu mugabo, iyo mugezeho aza ntera ubwoba. Uyu Ben Hindi, Ben Hindi ni umugabo uza wiyemera cyane. Aline Dusenga n'uriya w'umuririmbyi turabana mu rusengero, akunda gucyaha ababo, akababwira ngo mbere y'uko uja kuririmba kuri uza ubona aririmbya, ngo ni ukubanza kugira icyizere, ukagira confidence. Ben Hindi yaravuze ngo iyo agiye gukora ibitangaza, ngo ubwiwe azabanza kwigirira icyizere. Uzorebe iyo ugiye gukora nk'ikintu, umutima uza wamukurwanira, iki ndagikora imbere y'abantu nikitaba. Ni ukubanza, yaranditse mu gitabo cyiwe, aravuga ngo mbere y'uko ukora ibitangaza, ngo wenyine uzubanza kwigirira confiance, icyizere kikakuremamo, waza utegeka gusa aba Eliya, umuriro nuve mu ijuru ufata izi ngabo. Iyi nugire gute, nugire gute. Ha, iyo usita muri urwo rwego uza utegeka. Ubu uba waritse urubura umuriro kuza nabii wa moto, uzugira ngo tibari abantu nkatwe. Muvuge ngo amen. Nkunda Billy Graham. Billy Graham yari umugabo wacu. Billy Graham umunsi umwe ngo umugabo umwe ngo yakoze icyaha witwa ngo ni Byoza, umunyamerika. Murabizi iriya hakunda kuba za kamera, ubu niho dutangiye gukoresha za kamera. Iriya reka mbabwire, twe dukunda kuja kwivugabutumwa. Mperuka kuja ivugabutumwa mva hano ninjirira i Bugande, nagoma kwa Sunzu, nahamaze icyumweru, nari mu nzu yiwe. Ubu ngubu bitaraba ibi ngibi, ndaja ndagenda ni Bukavu muri Source, ngera iriya i Buvira kwa Sibomana muri Mitonde, twari batatu, turagaruka. Icyo nshatse kuvuga, ahantu hagiye hatandukana bagiye baturya, ni ukuvuga ngo ahantu uzirinde nimba uri umuvugabutumwa, uzirinde iyo bakujanye muri hoteli cyangwa hehe. Birya tukunda kuvuga byanyu bya hehe, muzi uko za kamera zisiga ziba mu kuzimu, ukaza ntayo wabona imanitse hariya, iri hariya iyaye kukubwira bari bose uzubona ba manyanga, ni za kamera ziza zibahishura. Uko aya mazu y'abanyakenya harimo za kamera indani. Icyo kintu muzagenda mukimenya kabavuga butumwa. Byoza aja mu butayu, ngo agiye mu butayu agira intege nkeya, naho hariyo za kamera. Murabizi ibihugu by'abazungu biteye imbere, ashike asambanirayo. Ngo yari umukozi w'igitangaza uteye ubwoba, abantu bose bakunda ngo bapfukamira. Ngo aje kugera imuhira, ngo asanga amakuru yose yasakaye mu rugo. Aha, ibinyamakuru ngo biravuga, ngo arababara cyane, ngo ararira cyane, aravuga ngo ese ibintu nakoze ni ibiki? Icyo nshatse kuvuga ni iki? Muvuge ngo amen. Ngo ashitse ahamagara umugaragu w'Imana Billy Graham, yari agiha batarafa, araje kwa Billy Graham. Kurya hari n'abantu baza babika amabanga y'itorero, abantu bose sibo. Aravuga ngo nta wundi noja kwihanaho ni Billy Graham. Aragenda no kwa Billy Graham, ngo ashitse aramubwira ngo Billy Graham, naguye mu cyaha, none mbabarira. Billy Graham amubwira ijambo nkunda cyane, aramubwira ngo Byoza, wa munsi gusa ukubitekereza utaragera hano, wa munsi watekereje kwaka imbabazi mu mutima ukavuga ngo urihanye, nibwo Imana yakubabariye. Ariko ijambo nshatse kuvuga ni iki? Kurya abakozi b'Imana baza bahishura ibintu byinshi. Aramubwira ngo ikibazo si uko waje ngo nkubabarire, burya gusa jewe se ndi Imana ndakubabarira, ndakubabariye, ariko kugira ngo icyizere kikugarukiye mu sosiyete, kuri media, ngo imyaka 50 izashira babone kukugira icyizere. Uzugira ngo niki gituma abantu benshi batinya icyaha? Kurya Sunzu azatubwira ngo icyaha si nk'umwenda wapasutse, kurya tikiza gisonwa. Iyo utakaje icyizere rimwe biba birangiye. Muvuge ngo amen, muvuge ngo amen. Izo nyigisho nizo mpanyigisha. Ziragoye ariko ni nziza, uzitekereje nk'umuntu w'umugabo. Paulo akivuga ngo nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, kibwira nk'umwana muto, maze kuba mire ngifite ibitekerezo by'abagabo. Tekereza iyo umuntu umaze kuba umugabo, uzutekereza abandi bagabo, uzutekereza abandi bagore, uzutekereza abandi basore. Tiwohera muri primaire, sinohera mu byo mu Gitego, sinohera mu byo mu Rubarata, aha turi Nairobi. Ibyo kamera tiyabaga hariya n'ibindi tibyabaga hano. Ukwiriye guteka ukamenya ibihari, ukajijuka igihugu ikava ku maso. Icyo uzohera muri ndondi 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 ndondi. Muvuge ngo amen. Turarangije, uwundi munsi nzagaruka nzababwira icyo kintu nagumije kugisengera Imana, nza kukibaza kiri ku isi yose, kiri iwacu Kayole, kiri mu Minembwe, kuri muri Amerika, kiri ahantu hose. Naravuze ngo tuzirukana umwuka wa Nahashi. Muvuge ngo amen. Ariko iryo jambo ndarifite, niryo navuze ngo ndavuga muri uno mugoroba, heruka kurivuga ahantu hamwe iri iwacu, twirukana umwuka wa Nahashi. Muzi umwuka wa Nahashi? Ibi uzubona tubamo, ibi uzubona abantu kurengukana hejuru no gukikamo n'ubusambane n'ibiki byose bituruka ku mwuka wa Nahashi. Nahashi yakoze igitangaza gikomeye. Uzi gusuzugura abandi bagabo mungana, bakurusha n'icyete, bakurusha diplome ni lisansi na degree n'ibiki. Ni umugabo wari ufite ingabo ziremereye, nta muntu wamunyuzaga mu ijisho. Ngo yamazamuka, ngo yari yogogoje ibihugu byose arazamuka, yamafata Israel. Murabizi Israel nta gihugu cyo fa kwivira ubu ku isi yose. Aravuga ngo mwa Bisirayeli mwe mumpeza abana b'abakobwa n'abana b'abahungu n'ibindi n'ifeza n'izahabu. Muze dukorane contrat. Murabizi abagira muze dukorane contrat. Arazamuka n'igicu irumbi, ngo abantu ngo abagabo babibone, ngo bamabaza kubitanga. Uko dutewe tutazi amakuru, hari amakosa ngo barabitanga. Aravuga ati: "Muzane ibyo mbasabye, nimwanga." Niho hariya twari twasomye iryo jambo. Ni ingaruka aho ariho hose aha muri uno muhana, kuko iryo jambo gituma mivuze umwuka yarabimpaye. Niyo ntakunda kubivuga, reka mbivuge kubera kwifata umwuka. Nabisengeye, Imana irabimpiza, kandi sinzamvuga ijambo gusa. Natwe turi abantu buvuga ijambo rikitwara, ko ni ukuri. Reka ngo yama basuzugura. Aravuga ati: "Okay, uko mwanze." Aravuga ngo: "Kandi dukorane isezerano." Tekereza abagore baha ngaha. Wa mudamu we, ufite ugira umugabo, uramugira ngo yama avuga ngo abagabo bose, reka mvuga aha ngaha, abagabo bose batuye muri uno mudugudu wa Rongayi, ngo babanogore amaso y'iki? Iburyo. Mwa bagore mwe, uko mwo kwemera ngo aba bagabo bicaye aha ngaha n'abandi bataje babanogora amaso, mwoba mukibanye mu nzu? Ariko ho ikintu gikomeye. Tekereza nawe, byishireho noneho. Ariko kurumva ako gasuzuguro, umwuka ukoza. Reka mbabwire, umwuka ibi byose biza bigira. Ni ukuri nabigiriye, ariko Mana we, nabigiriye amasayina, ndarira, ndarira. Umwuka ukoza ibi wamubona kuri social media. Kera ababyeyi bacu kera, umuntu yajaga, iyo bajaga kugufata ifoto kazu, baravuga, barakubwira ngo genda wambara, iyo ufite ihuzu ishaje, ngo genda wambare ihuzu, kandi bakaba bakubwira ngo tirasiyo, ngo ngiye gufata, ukama wipanga, ukamubona umurabyo, abantu bakambara amahuzu. Ariko ubu ngubu abantu basigaye bifatisha, basigaye bambura amahuzu. Ikinyuranyo, umwuka w'urukozasoni. Urumva ibyo bintu ibi bitandukanye. Ariko uzi abagabo, ngo abagabo bose usarire, sindabona aho abagabo bonyine barira. Uzosome iyo Bibiliya, ngo abagabo. Ariko kubona abagabo baha barira naho sinzi nimba baza barira muri basse, nimba muri alto. Uzosome Bibiliya, sinje ubivuze, usome hariya twasomye, ngo abagabo bose ngo bama barira. Bokubwira ngo barakunogora ijisho utarwaye ry'iburyo. Abagabo bose batuye Rongayi, igitangaza kiza cyabaye, ngo bose ngo bama babwira umwami Nahashi, bama babwira ngo duheze iminsi, tuje tugende dutange impuruza, tuvuge aya magambo. Abantu benshi bahinze, abandi bari ku kazi. Aya magambo murayatubwiye, muduheze iminsi mikeya, tugende tubabwire abandi bagabo. Nitutabona baturengera badutabaye, turabyemeye, muzatunogora ayo maso, kuko bari babarusha imbaraga. Ngo baragenda, ngo dawe, ngo Sawuli icyo gihe yari ahari, niwe wari ugadinze icyo gihe wari uhari, ngo yari ahingutse. Nza ntekereza n'inka iwacu mu Gitoga, iwacu mu Gitoga, iyo habaye muki tuza turagira inka ibigori. Nza ntekereza iwe izo nka niyenda zari zo guhinga, nka ziriya zo muri plaine. Usome iryo jambo neza, Bibiliya yamimbwira ngo yari ahingutse, ngo afite n'inka imbere ziwe. Iko Bibiliya yamivuga, ngo inka zari imbere yiwe, ngo asanga ngo atekereze, ngo agere mu rugo, ngo yumva ngo ikiborogo cy'abagore, ngo bararira, ngo abagore babo babafashije nabo. None ngo ikiborogo, ngo arabaza ngo ese icyo ni iki? Ngo arategera, ngo agera mu muhana icyo gihe, ngo arabaza ngo ese ni iki cyawe? Aravuga ngo ni umwami yababwiye ngo abagabo bose ngo arabanogora amaso kubera uburakari. Burya baza bavuga habaho uburakari takatifu, uburakari bwejejwe burahaba, buba muri Bibiliya. Ngo yamafatwa n'umwuka, ngo umwuka wamumuzaho ubwo ngubwo direct, ngo yamafata umupanga, ngo yamatemagura inka zibiri ibiti, ngo yamaze icosa arazitemagura, ngo yamazigira imituri, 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 ngo azigera ahantu hose, arazijana neza, impuruza mu gihugu cyose. Amavuga ngo umuntu utazotabarana naje, ngo ni uku urugo rwiwe ruzatemagurwa, ruzagira icyavu. Ngo amaze abantu bose ngo baragenda, ngo baratabara, ngo babakoreye igitangaza. Imana iyo yatabaye, umwuka w'urukozasoni, muvuge ngo amen. Ngo barabishe, ngo barabica, ngo barabica umugenda. Ngo barangize icyo gihe, icyo nashatse kuvuga, umwuka w'urukozasoni, ngo amaze igihe ngo cya Sawuli ngo kirarangira. Dawidi ngo arima, ngo bari barabishe, ngo guhambira ku barayi. Noneho ngo Dawidi, murabizi ko yagiraga imbabazi, kandi bari abaturanyi biwe. Ngo aravuga ngo noneho ngo aragenda, ngo atuma abasirikare biwe, aravuga ngo: "Mwa basirikare banje mwe, nimugende mubwire bariya ngo ndabona databukwe yarabishe guhambira kugeza kuri tubaza bagirana imishikirano." Ngo murabona Katari n'ahandi imishikirano yahabaye kuva kera. "Nimugende mubabwire baze dukorana imishikirano. Ubwami bwa databukwe bwararangiye, nije uri ku ngoma, tuza tugenderana ibicuruzwa nkuko namwe mubizi." Ngo atuma abasirikare, muzi icyo babakoze? Ndakudashaka kuba. Urukozasoni. Ngo atuma abasirikare, baragenda baheza urwandiko, baragenda no kuri frontière, barinjira mu gihugu, bababwira ati: "Umwami Dawidi yatubwiye ngo iby'ukuri yatse imbabazi ibyo sebukwe yakoze, ariko niwe uhari. None aratumye muze dukorane imishikirano, tuzaba tugenderana imodoka zigenda, indege zigwe mu bihugu." Noneho ngo bashitse, uzi icyo babakoreye? Iryo jambo niryo riza rintangaza. Umugabo w'urukozasoni. Bibiriza yamimbwira ngo hari abajanama babi mu gihugu, hari abajanama babi mu itorero, hari abajanama muri ariya madepartema yose bataza bagendera umushumba, kina mama, perezida, umunyamasengesho. Inama ni inama zo gusenya n'inama zo gusamburana. Ngo mugendere amavuga ngo turuzi, muzi ukuntu batugize. Abahungu bacu bari bamaze gutangira kubyara, bari bamaze kugira abana. None turuzi ko kandi umukwe wiwe aje nawe uku ni imyenda muvana. Ngo bama bamugendera inama mbi, ngo bama babwira uwo mwami, bama bamubwira ngo: "Fata abo basirikare ba Dawidi uko bangana bose." Uzi icyo babakoreye? Kandi kera mu isezerano rya kera byari yijijwe, Abisiraheli tibazaga biyogosha ubwanwa. Mwuka w'urukozasoni. Bama bavuga ngo: "Reka tubakorere udutendo tutazibagirana mu mateka." Ngo bama bafata umukasi, ngo bakama bakubita inywere iri hano, babashira chini ya ulinzi neza. Sinabaye umusirikare, ariko iyo baguhimishije, nigeze kubaza umusirikare umwe twabanye, abasirikare barabyumva. Iyo bakubwiye ngo ugire kuriya, baza bagira, iyo uteye akaguru ukavuga, bakagushyira neza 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 neza, ukabana neza. Itabi yoza ikinjira mu zuru. Iyo mu mategeko y'igisirikare kwama bakurasa, iyo bagusubije icyaha, uvuga ngo bababariye mu gisirikare. Iyo wabonye bagushyize kuriya, ugafunga akaguru gutya, ni ukuvuga ngo uba wishaganya habe ngo niyo n'akatabi. Nabo barabafata, bari bageze mu gisirikare, barababwira ngo mubakorere agatendo, barabogosha inywere. Ariko iriya iwacu uza wamusanga ubwanwa buresha nka gutya. Ngo bakama banyuze ikinywerere hano, ikindi kinywerere hano, ikinywerere, kugira ngo tubakoze isoni. Ngo bama bazana amapataro yabo, ngo bakaba bazana umukasi, bakawugira gutya. Bama bababwira ngo nibasubireyo. Umugabo akama abura aho anyura mu bantu, mu bakazana muri ba nyirabukwe, ngo babakoze isoni. Ariko Dawidi, umugabo wataramiye Imana, ngo yumve uko abasirikare biwe bumva, abakirisito biwe, yuko baha bakozwe isoni. Nibo baha bagenda, hari amakariza yagenda avugwa ku isi yose, yabaye nk'ipambiyo y'indirimbo. Ariko tubitekerezeho, tuzibaze ngo iyi mpamvu yateye iki kibazo, hari ikibazo kiza kicarirwa kigakemurwa. Aravuga ngo: "Sindi umugabo w'ukozwe isoni, narataramiye Imana, narasenze Imana." Amaze yama ababwira ngo cyari igisebo. Ngo yama abwira abasirikare barya b'inkwakuzi, ngo baba bagenda, bari bavuye kera mu gihugu cyabo, bari hafi gushika mu gihugu cyabo. Yama babwira ngo: "Mwama mugenda mwumve igitangaza." Abasirikare kurya bagira oda. Dawidi yama babwira ngo bamu aho bashitse, ngo bama bahagarara aho ngaho. Yama atuma abasirikare biwe, yama bavuga ngo: "Mwambare intwaro, uwavutse n'uwonka ndabarimbura, ati yasigara n'umwe." Ngo yama agenda, ngo ba basirikare babo ngo tibari kwinjira mu bandi basirikare, ngo yama bahagarika, yama himabo, ngo bama bahagarara aho ngaho: "Muzohagarara aho ngaho kugeza ubwanwa bumeze bukarisha n'ubundi, ubone kugera mu basirikare." Cyari kizira kikaziriza. Icyo babazaniye ni imyambaro, barambara gusa. Ngo amaze ngo baragenda. Seruya, ngo Seruya yagiraga abahungu bari bazi kugira kandi b'imoso nk'abariya ba Benyamini, bari bazi kurashisha imoso, ngo bari ibitangaza abahungu ba Seruya. Ngo apanga urugamba, agabanyamwe ibice bibiri. Yowabu ngo ajana igice kimwe, Abishayi. Ngo bari abahungu bavukana b'abahungu bitwa ngo ni Seruya, ngo bari bazi kurasa, ngo bari ibihume, ngo bari bakomanda b'abajenerali. Ngo bagaburamwo ibice bimwe. Dawidi aravuga ngo tiyasigare n'uwonka, uku bansuzuguriye abasirikare, tiyasigare n'uwonka. Amaze ngo Ahabu amanukana igice kimwe, Abishayi nawe ahamanukana ikindi. Ngo amaze ngo bararwana, ngo nabo bamaze gukora ivyo ngivyo, ngo bama bagira ubwoba, ati noneho bari bazi Israeli, ati: "Turashize." Bahamagara iriya Isiraya iri iruhande rwa Israeli, ngo bahamagara Siriya ngo n'ibindi bihugu ngo baze babatabara. Ngo Siriya ngo yumvise amakuru Israeli ko yahagurutse, ngo barashogora. N'ubu murabizi ko yayisinze. Siriya ni iruhande rwa Israeli, n'ubu yayisinze kuva kera kose. Ngo barashogora bavamo, ngo ivyo bihugu byindi ngo bumve ko Israeli yagiye, ngo bama bica abo bantu. Ngo nasomye Bibiliya ngo kugeza aho umuntu ngo yaza agenda wenyine. Muvuge ngo amen. Icyo gihe nzakivuga. Bene data, gusenga ni ingenzi, gusengera itorero ni ingenzi, gusengera abashumba ni ingenzi, gusengera abanyamasengesho ni ingenzi, gusengera abaririmbyi ni ingenzi, gusengera igihugu ni ingenzi, gusengera urugo rwawe uyoboye wenyine ni ingenzi. Kandi tugende dusenge, ntawe uzogusengera. Buri vi rizipfukamira. Gusenga ni umugenda ugera ku Mana. Muvuge ngo amen. Uheruka gusenga giheke? Tunsubize. Nabivuze mu gitondo. Uheruka gukora amafungo giheke? Tunsubize. Ntabibabajije. Ugenda uzibaza, ugenda uzibaza. Nza ntangara kuvuga ngo igihugu tumaze twatangiriye gusa imyaka mikeya gusa, ariko ngo nta muntu wari waje amasayini, nta muntu wari wapfukamye. Niyo utuje amasayini wawe hano wuje umuntu ni masayini, ukavuga ngo Mana, bamushenge na basogokuru na ziriya ngabo kuri aya masengesho niyo ndakwiriye. Uzi ko hari abantu batuye hano atari yirizo kubwera igihugu? Tureke gitorero, torero ngo barigize ngo ni irya Runyambo. Runyambo ni iryanje, nzaribaza si Inyambo natarisengera rigira. Ni ngombwa gusengera umukozi agira amavuta, itorero ritera imbere, rije imbere. Ariko udasenze ni amasengesho ivi tugasenga Imana. Bene data, twaba tubashimiye yuko mwadutumiye. Abakuru baciye umugani ngo ikigurutse sinsubira kubona umwanya. Reka mbirangirize hamwe, mvuga ijambo umunota umwe ndangize. Abakuru baciye umugani ngo ikigurutse kitavuze bakita icyana. Mbasezeyeho. Niyo tugiye kwinjira mu gitaramo, sinje wayoboye, ariko sinja kubona uwundi mwanya wo gufata mikorofone. Ndabashimiyeho itorero rya Wade mwadutekereje mukatugirira icyizere, abashumba bagize Shalomu n'abakristo bose hirya no hino rwose turabakunda. Natwe hariya iriya paruwasi yacu ya Horebu, uzokenera hose, nkunda kubivuga, bose niho baza baruhukira. Uzokenera kuza, nta kindi gihari, by'ukuri tuzomwugurura amasaha yose uko angana, avuga ijambo ry'Imana. Imana nituganze ku bwa Yesu, amen.